Sasa mwe munaongezeako bado kijana. Muraho neza, Chantal? Muraho neza, Magnifique. Ego ko Mana yanjye, nawe uraho? Yego. None se ko wabuze, usigaye ubahera? Yewe, mba mu rugo, ariko na bwa burwayi bwaramperanye. Ahubwo Nari maze se iminsi ko nagiye mbona kwa muri muganga. gukwira imishwaro, mwakataje muri kujyayo? Shahu se, ko nagize ibyago ngatiranga muntu, urambwira ngo tugiye kureba nyine turi kugira twakwiye imishwaro, turi gushaka ukuntu nzayibona kugira ngo nzabone uko ntora, nzajye mu matora ya Kagame nkeya. Yego ko abakobwa bakowe amatora ariyo yose niyo yabakwije imishwaro kuri urwo rwego? Ahubwo se uzatora nde, ko nzi ko bataraniyamamaza? Ego ko Mana nyagasani, niko urinda uvuga ngo ntibari biyamamaza, uraho utazi uwo uzatora? Ubwo waba uri inyangabirama niba utazi umuntu uzatora. Ego, kubwo ndabyumvishije, yaba ariwe wataye irangamuntu ari kuba ucyicariye mu rugo, nta nicyo byari kuba bikubwiye. Ego ko Mari Chantal, ubwo ushatse kuvuga ko njye ndi umwanzi w'igihugu? Bareka nigendere. Ujye hehe? Ujye he? Buretse tubanze tuvugane. Buretse iki, Chantal? Mu kanya wari umbwiye ngo ntabwo tuzi uwo tuzatora uwo ari we, ngo uzatorwa ngo ntariyamamaza. Uragira ngo yiyamamaze kangahe? Ibikorwa bye biramwamamaza, nibyo byamushyize mu itsinda rimukwiriye, niyo mpamvu ari perezida w'igihugu. Niko iyo ubona ubu ngewe nize mva hano ku kagari ka Cyabagarura nkajya kwiga mu Kinigi, ariko ubu ngubu hano hirya amarerero, amashuri, wowe umwana, abana b'ubu bari kujya kwiga muri metero. Si imiyoborere myiza? Hanyuma icyo ngicyo kirenzeho, ubu ngubu ndasohoka hano njye hano kuri poste de sante ngiye kwivuza. Ejo bundi nari narwaye, ngeze kuri poste de sante njya kuri, banyohereza kuri centre de sante, mvuye kuri centre de sante banyohereza kuri hôpital. Byose ni mu nzu, nta muntu ukijya kwivuza kure. Ibyo ngibyo birarangiye, babonye ko uburwayi batarabushobora, banyohereje rwa Faisal. Ngeze rwa Faisal baramvuye. Si imiyoborere myiza? Si mitiweli? Iyo ataba Paul Kagame nari mfite amafaranga ngewe yo kuzajya gutanga rwa Faisal, ariko mitiweli yaramvuje. Icyo ngicyo kivuyeho, reba umutekano igihugu gifite. Numara kuwitegereza urebe ukuntu twawubatse, Kagame Paul yawubatse, akawubaka, akawuha Abanyarwanda, agasagurira no hanze y'igihugu. Niko ingabo ziri Darifuru kuva zagera wongeye kumva y'intambara? Niko ye, ahantu hose bagiye, Santara Afurika, ibintu ntibihita bigenda neza. Ahubwo ubu tugiye gusagurira na bya bihugu bibiri bihanganye biri iriya hirya kwa Putin. Ubu niho uzarebe ko naho umunsi ingabo zacu zizagerayo ibintu bitazagenda neza. Hanyuma ahandi ushaka kuzajya gutora harenze aho ngaho ni hehe? Ni hehe? Ariko ari byo, ariko se nanone ko hari igihe abantu bajya batekereza ko kubera ko ageze mu zabukuru hari igihe atakongera kwiyamamaza? Urinda kuvuga gutyo ngo baba bavuga ngo arashaje, ashaje, ashaje iki? Gusaza ni mu mutwe. Ubundi se abantu nibo bamujyana mu zabukuru, nibo bamuha pansiyo? Ikindi kandi, niba mubona ashaje, ntabwo arasaza. Niba ari umusaza, mwe munaongezea ko bado kijana. Urakoze cyane, Chantal, kubw'izo nama ungiriye. Reka nanjye ibyo ngibyo uko nk'uko ubimbwiye niko nanjye ngiye kujya mbibwira abandi bantu. Sa twaganiriye byinshi, reka mbe ngusezeye ngende. Yego, murakoze. Yego, Murakoze babyeyi. kumva izo mpanuro zacu. Reka tube tugiye.